Yeah, alright, nizere ko mumeze neza cyane bikaze none hano kuri The Focus. Agafimbi kacu gatangira na Captain w'ubwato bwa Submarine bugendera hasi twa Robinson uri kwirukanwa bitunguranye kuva ku kazi yaramaze imyaka 11 yose ari gukoraho muri no company bayitwa Agora. Iyi company yitwa Agora ibikora ibintu byo kugenda ishaka ubwato bwagiye burohama bukajya hasi mu nyanja. Uyu mugabo rero mbere gukora muri no company ya Agora Robinson yarasanzwe ari umusirikare mwiza n'undi urwanira hasi mu mazi ariko wakunze akazi ke cyane. Utsurukunda yakunze akagari gutuma yibagirwa umuryango we byaje gutuma umugore we amwaka gatanya ibintu byatumye atandukana n'umuhungu we Martin. Robinson rero ubabajwe cyane n'ukuntu aba yirukanwe bitunguranye cyane cyane ariko n'ukuntu ubuzungu bwose aba yarabuhariye gukora muri no company. Ariko usibye nibyo ngibyo n'umusaruro udufaranga abasigajemo ntago ubushimisha ko Robinson ahabwa amafaranga 8300 by'amapound nk'amafaranga yonyine abasigayemo nk'umushahara. Kandi kwa kuna na konta afite muri no company na kindi kintu yari bukore kugira ngo yaka ni mafaranga menshi. Nyuma yuko Robinson yaravanga kuri company ese ajya guhura n'abandi bakozi babiri barabo birukanwe na ya company ya Agora, umwe witwa Carston n'undi witwa Bragi ahantu muri kakafe. Bose rero bari kugaragaza ukuntu bababajwe cyane n'ukuntu na company yabirukanye mu by'ukuri nta mpamvu zimigaragara ndetse ngo kubera ibi ngibi Carston niwe yabyara namusabye kunywa imiti irwanya depression kubera ukuntu abarwaye stress zo gutekereza ukuntu azita ku muryango we bamwirukanye gutya. Hanyuma ariko na cyane cyane kuko ukuntu yasanga afite ibibazo by'amadeni menshi yari ameze nka Samusure. Mu gihe Robinson nawe abafite ikimwaro cyo kujya guhura n'umwana biba baratandukanye muri aka kanya bibanira n'umugabo warashatse mama we mushyashya w'umukire byatari. Gusa muri aka kanya Carston yahise ababwira ibijyanye n'urugendo yagiriye muri ya kampani ya Agora mbere y'uko yirukanwa. Ndetse ngo muri urugendo bagiye mu nyanja y'umukara ngo bagiye gushaka submarine yasizwe n'abanazi. Ndetse ngo babihwiswa yuko muri iyo submarine ngo hari harimo zahabu nyinshi zifite agaciro kama miliyoni y'amadolari. Ndetse byaje no gukunda ko ngo ino submarine irabonwa ariko ya company ngo maginga nta kintu kimwe yari yagakoraho kuri ya submarine ngo ibikiri handi hasi mu mazi. Ndetse ibi ngibi biba byaratewe n'amakimbirane aba yaravutse hagati y'Uburusiya na Georgia. Ku inyanja y'umukara ibikora nk'umupaka hagati y'Uburusiya na Georgia, iyo ino company ngo nagora yemeza kujyayo byari gufatwa nko kwivanga hagati mu makimbirane ya politike y'ibihugu byombi. Bityo rero ibintu ntabwo ino kampani bishobora kwemera ko biba. Hamwe rero n'uburakari bose ukuntu ino kampani babirukanye nta mpamvu n'imwe, bahita biyemeza kuyihoreraho bajya kureba muri ya submarine bakareba ko babona zazaho bakazitwarira, hanyuma Robinson akaba ari buzayobora rwa rugendo. Kugira ngo ariko runo rugendo rukorwe baba bakeneye amafaranga menshi yo kwifashisha. Bityo Carston asaba Robinson na Blacky yuko bajya guhura n'umuntu wabatera inkunga witwa Lewis. Ndetse bageze ku muterankunga basujwe na sekereteri we witwa Daniel. Ndetse Daniel ako kanya ahita abahereza ikaze arangije yinjira mu gatanya no gusobanura impamvu y'uruzinduko rwabo ngaho. Ubundi ngo kera mu gihumbi kimwe magana cyenda 21 abanazi bahuye n'ikibazo cy'ubukungu bukeya butari bwifashe neza, hanyuma bakubusinguzanya. Ngo muri icyo gihe rero Uburusiya bwari buri aho ngabo ari igihugu kidafite aho kibogamiye cyemeye gutanga iyo nguzanyo ari ukugira ngo abantu atazaza kubazengereza bazana mu bintu by'intambara zabo. Iyo nguzanyo rero yari mu buryo bwa zahabu yaroherejwe muri submarine, ariko ngo iyo submarine ntabwo yigeze igera mu Budage. Bityo Hitler n'ubundi yaragiye afata bugwate Uburusiya imyaka ine yose. Nyuma y'imyaka myinshi rero ibihuha byakomeje bivuga kuri ya submarine, hanyuma na ya kampani ya Agora biza kurangira ari yivumbuye. Gusa ikimara kuyivumba nyuma y'ukwezi kumwe nibwo amakimbirane atari yasaze hagati y'Uburusiya na Georgia. Bityo Agora rero yemeza guhita iva aho ngaho kugira ngo yirinde kwivanga muri ayo makimbirane aba ari kujya mbere. Robinson rero wari ukeneye kujya gushaka ubwo butunzi yifashishije submarine yari akeneye byibuza umuterankunga ari we uyu nguyu Lewis, ndetse aba agomba kumuhereza byibuza 180,000 bakifashisha by'amadolari. Lewis rero na ako kanya yahise abyemera ariko ahita asaba yuko bazamuherezaho 40% by'umutungo wose bazaba babonye kubera ko aba yabahaye n'amafaranga. Ndetse umukire ahita ashyiraho Daniel kugira ngo azajyane n'abantu bantu muri runo ruzinduko ameze nk'aho ari w'umuhagarariye. Nyuma yo kwemeranya rero Black na Robinson batangiye noneho kwangaja abandi bantu bazajyana nabo muri rwa rugendo. Hanyuma Robinson wabashaka yuko kimwe cya kabiri cy'ikipe yose agomba kuba ari Abarusiya, cyane ko bizabasaba yuko binjira mu mazi n'ubundi y'Uburusiya. Abantu babiri ba mbere bahitwamo ni Reynolds na Peters babasanzwe bafite ubunararibonye mu byo kugenda hasi mu mazi no mu gisirikare, hanyuma barongera bahita barokirita Levichenko uzajya ukora mu gikoni
na Zaitive uzaba ushinzwe ibintu bya moteri, na Baba uzaba ushinzwe ibintu by'imirasire. Hanyuma Morozov ahitwamo nk'umuntu uzajya basomera ibijyanye na pura bazifashisha, mu gihe Robinson yahisemo abandi bantu babiri babahanga cyane mu gucubira hasi mu mazi, aribo Fraser na Gittens. Nyuma baba bazahabwa inshingano zo kujya kuzana izo Zahabu bazizana muri submarine yabo bazikuye muri bwa bwato bwaruhamye n'undi bw'Abadage. Ku munsi wo kugenda rero, agasore k'ingimbi kitwa Tobin karaje aho ngaho bari bagiye kugendera, aho kavuga yuko ngo ari inshuti ya Carston. Hanyuma gahita kavuga yuko ngo Carston maginga ya aba yiyahuye kugira ngo amafaranga y'ubwizigame bwe bahereza umugore. Hanyuma akaba yasabye kano kana ngo kaza kuza akabimenyesha Robinson, ndetse akanamusaba imbabazi kuba batabashije kuza ngo bifatanye muri urugendo bari bateguye. Tobin rero abonaga yuko nawe ari umwana utameze neza, Robinson yahise amusaba yuko abiyungaho muri iyo groupe n'undi ibigiye gushaka agafaranga. Tobin rero yemera ubutumire, hanyuma ahita ahagurukana n'ikipe yerekeza Sevastopol, ahantu bagombaga guhagurukira hari submarine bagombaga kwifashisha. Iyi submarine rero bari baguze ubonaga yuko ishaje ndetse ikaba no gusa nabi, ariko n'ubundi iyo ngiyo ntabwo yabiguca intege Robinson ubona ko ntari bi. Hanyuma ukanyese ategeka abo mu ikipe bose kwitegura, hanyuma buri umwe akagenda ajya mu nshingano bagiye bamushinga muri submarine. Bakinjiramo rero ibibazo byinshi basanze birimo pe, kubera ko batteri submarine yashobora gucagingwa byonyine kugeza kuri 70%, ariko uretse n'ibyo ngibyo hari ari kujya amavuta y'isubmarine hari arimo kuva. Ariko none ikibazo kibi cyane cyagiteye n'ubwoba ni uko muri ino submarine yose nta makoti yo kwifashisha byibuza mu gihe yaba igize nk'impanuka, kandi hakaba harimo na radio imwe yonyine bashobora kwifashisha bahamagara hanze. Gusa Robinson mwenyewe ibi byose ntabwo yari abyitayeho, we yavuga ko icyambere ari uko submarine yaba ikiri kugenda neza hasi mu mazi ari ntaribi. Ariko anasobanura yuko ngo batagomba kuzifashisha radio yo kugira ngo bavugane, kuko cyane cyane n'ubundi ishobora gutuma bumvwa n'amata y'Abarusiya bari hejuru kandi bashaka kugenda bucece bucece. Bamaze gusuzuma ibintu byose rero, Robinson asobanura ubundi impamvu y'urugendo rwabo. Asobanura yuko ubukano kanya berekeje mu nyanja y'umukara, aho bagiye gushaka Zahabu zasizwe muri submarine y'Abadage. Babivugwa ko warimo Zahabu ibiro byinshi cyane byari bifite agaciro k'amamiliyoni y'amadolari. Abantu bose kandi asobanura yuko bazafata imisanzu ingana wa 40%, havuyemo 40% y'umushoramari yari yarabashoyemo kugira ngo urundi rugendo rubashe kugerwaho ari we Lewis nyine. Gusa iki cyemezo hari abamambure benshi mino groupe kidashimisha cyo kugabana amafaranga ari kungana, nka Daniel ni umwe muri bo. Daniel wese atangira kuvuga yuko bishobora kuzatuma bamwe mu bagize no matsinda batangira kurwana cyangwa bakicana kugira ngo imisanzu yabo bagende bayiryana umwe abone myinshi. Ariko Robinson yarabyumvise intege ikintu nyinga basubiza, ahubwo ahita ahitamo kuva aho ngaho, ariko abahereza amategeko yuko bagomba gutangira submarine bakerekeza. Ariko havuyemo Daniels na Fraser nabo ubwe ntago bishimiye kino cyemezo Robinson aba yafashe, aho yatangiye kubwira abashuti b'Abongereza ababwira yuko Abongereza aribo bagakwiye kuba babona imisanzu iri hejuru kurusha Abarusiya, kubera ko ngo n'ubundi bo bari gukora bakavunika kurusha Abarusiya. Ndetse rwose kutishima kwe ari na kugaragaza igihe yamenye ibiryo revicye ko yaramaze kubatekera. Gusa n'Abarusiya ubwabo ntago barishyashya kuko Zaitsev yanze gufashwa na kakana ka Tobin, avuga yuko Tobin nta kiri kintu kariko usibyo umuntu waje hano muri buno bwato nta experience n'imwe afite. Gusa Tobin nawe nk'umwana yarihanganye rwose ndetse anakora ibyo bamutegetse ntaribi. Umunsi ukurikiye rero mu cyumba cya control, Robinson yaje gusuza ka Tobin kari kamaze umunsi wose kari kureba ifoto muri telefoni yako. Kumbe burya ka Tobin kari karimo kareba ifoto y'umugore utwite muri telefoni yako. Kumbe burya ka Tobin kari kari kureba ifoto bafoteye girlfriend wako ubutwite. Hanyuma Robinson nawe takabwira yuko byanze bikunze kagiye kuzaba gakire, hanyuma akazabasha gufasha uwo mwana ubuzavuka ibintu bikagenda neza. Gusa muri ako kanya amatara yise yaka umutuku bigaragaza yuko hari ikibazo kibaye. Abakozi bose rero ukanya bahise bareka ibyo bari barimo, harimo Fraser ako kanya wahise witegura kujya kuzimya moteri kugira ngo atajye mu n'umwe ubumva. Baba rero wari mu kindi cyumba yahise atanga amakuru yuko ngo ari ubwato bw'Abarusiya bwari burimo bugenda bubegera. Gusa ku bw'amahirwe ntabwo baba bwabashije kumenya yuko bari angaha. Ariko nubwo bimeze gutya n'ubundi, Robinson yahise ategeka Blacky yuko by'aka kanya bagomba gushaka ukuntu ubwato bujyanaga buhoro buhoro. Nyuma yo kugenda iminsi rero byaje kurangira bageze neza muri ya nyanja y'umukara, aho bwa bwato bw'Abadage n'undi bwa bwararuhamiye ndetse bwaranabonewe.
Morozov rero yaje kumenyesha ibingibi Robinson, hanyuma Robinson ahita ajya mu cyumba kirimo ibintu bya moteri ya submarine kugira ngo ajye kureba aho bya bindi byo kuva biba bigeze nk'uko biri gutunganywa na Zaitsev ari kumwe n'abandi bagenzi be. Black rero bamusanze hanyuma ahita ahereza raporo bose amubwira yuko ahari kuva habashije kuvumburwa, gusa mbere y'uko batunganya bikaba bibasaba yuko babanza bagakuramo amavuta yose yo muri submarine. Robinson rero yahise abasaba yuko ibyo bintu bitunganya mu gihe cya vuba cyane kubera ko nyuma y'ibyo ngibyo ubwato buba bugomba kwatswa za batteri zose hanyuma bukamanuka hasi mu mazi. Gusa mbere y'uko agenda, Blackie yamubwiye yuko babatishimiye umwanzuro aba yafashe ku bijyanye n'inyungu bazakura muri za zahabu bazabona, ndetse ngo by'aka kanya ntabwo bari gukorana neza na rya tsinda ry'Abarusiya. Gusa Robinson niwe ugambi ntabwo abanje kubyemera, ariko nyuma gato aza kumva ibintu byo guserera biba biri kubera mu gikoni. Agezeyo rero yasanze itsinda ry'Abarusiya n'Abongereza bari kuburana ku bijyanye n'ikarita ya Loto rwose, cyane cyane kubera kumwe muri bo biba yamusabye ko afungura radiyo kugira ngo yumve ibijyanye n'iryo rushanwa ryo gutsindira amafaranga, kandi ibi bintu byaba birimo risike nyinshi ko hari igihe byari gutuma ubwato bw'Abarusiya buri hejuru bubasha kumenya ko bari hano hasi. Robinson rero ako kanya yahise yangiza ya radiyo imwe yonyine yari isigaye ahangaha mu bwato, hanyuma n'ubundi ku y'inishuro ahita yongera avuga yuko umuntu ari wese uri hano mu bwato azafata umusanzu ungana n'uwundi, ndetse anavuga yuko atazigera ashidikanya kujugunya umuntu ari wese uzapinga cyangwa agashyira mu kaga abantu bose bari muri buno bwato ngo kubera amafaranga. Nyuma gato rero ikibazo cyaturutse mu cyumba kirimo za moteri za submarine ubwo byari bibaye nyuma y'uko Tobin akoze amakosa igihe arimo afasha Zaitsev. Fraser byahuriranye nawe ari guca aho ngaho yibeshye yuko Blackie ashobora kuba agiye gukubita ka Tobin, arangiye ahita afata icyuma ari nako Blackie yari kumusobanura yuko yari makosora n'umwana wari ukoze amakosa anamusaba kuzajya yitonda ubutaha igihe ari mu kazi. Gusa Fraser we n'ubundi wari ugifite umujinya ukuntu Robinson bazabagabanya amafaranga angana, biza kurangira yateye icyuma Blackie atabishaka. Blackie rero byarangiye yikubise hasi, hanyuma ikiganza cye birangira gikubise ku mavuta yari aho hejuru bari bavumye, yahise ameneka hasi muri moteri, hanyuma binatera iturika neza muri cya cyumba cya moteri ku buryo byanaturikanye Robinson akikubita ku rukuta ako kanya akahita anahwera. Robinson rero wahwereye amasaha 18 yose yaje kubyuka asanga ya groupe iba yiciyemo ibice bibiri, Abarusiya baba bagiye bagafata uruhande rumwe rw'ubwato rurimo ibintu byo kurya n'ibintu byo kunywa. Reynolds nawe akahita atanga raporo y'ukuntu submarine iba yangiritse byatari mu ryaturika, cyane cyane icyuma cyo gifasha moteri gukora neza biba bigaragara yuko kibuza kizafata amasaha 36 yonyine mbere y'uko kizima burundu. Robinson yo gushaka gupfira hano mu mazi yahise ajya kureba rya tsinda ry'Abarusiya babihene, hanyuma agasaba yuko biyunga ahita asobanura ko ubwato rero bw'Abadage n'ubundi baba baje kureba ahangaha aba ari moderi imwe neza imeze nk'ubungubu baba barimo, bityo baba bashobora kubwifashisha babukuramo ibyuma bikiri bizima bakabizana muri ino submarine yabo kugira ngo baze kubasha kongera kugenda ari ntaribi. Ndetse ikintu cya mbere bagomba gukora aba ari ukubanza kumenya neza ahantu ya submarine y'Abadage biherereye, nyuma y'ibyo ngibyo ba bantu bacubira mu mazi baba bagomba kohereza kugira ngo bajye kureba neza bafate ibikoresho byose baba bagomba kuba bakeneye. Gusa kubera ko n'ubundi icyuma kiba gishobora kumenya ahantu submarine iherereye kiba cyapfuye cyangikiye muri rya turika riba ryabaye, baba aba yabashije gukeka neza ahantu submarine y'Abadage ibiherereye yifashishije amatwi y'ibisanzwe. Hanyuma Fraser na Zaitsev bari basanzwe bafite inshingano zo gukontrolera submarine, mu gihe baba nawe aba ari kwifashisha kumva ikintu kivibura aho ngaho kugira ngo abashe kumenya yuko hari nk'ubwato bari hafi. Kubw'amahirwe rero baba biza kurangira yumvise yuko hari ikintu cyo kiri muri metero ijana imbere y'ahantu baba basanzwe bari. Metero ijana bo bavuga yuko ari hafi yabo, ntabwo babasha kumenya neza niba koko ari submarine cyangwa ari ya micanga igenda neza igafunga igakora ikintu kimeze nk'igikuta. Kugira ngo rero babashe kumenya icyo ari cyo neza, Fraser na Peter baba bakeneye undi muntu babasha gucubirana hasi mu mazi, bityo Tobin ahita yemeza kuza ngo bajyane, cyane yuko yahise atekereza yuko experience mu ishuri abarezemo ry'ibintu byo koga ishobora kumufasha kano kanya. Uko ari batatu bose basohoka hanze ya submarine, hanyuma bagahita berekeza muri ya nyanja y'umukara hasi. Nk'umuntu w'umutangirize rero, Tobin ubwa mbere yari afite ubwoba bwinshi ubona ko ari gutitira, ariko kubw'amahirwe Fraser aramukaruma amubwiye ko ibintu byose ari ntaribi. Nyuma y'uko Robinson abahaye amabwiriza y'ukuntu bagomba kubigenza, Fraser na bagenzi be baragiye neza bagera kuri ya merekezo. Bakigera rero ku merekezo, ubwa mbere Fraser yarabanje arababara byatari kubera ko yasanze ari ikintu kimeze nk'umucanga.
gusa ku bw'amahirwe Tobin aza kubona ko hari ikindi kintu cyo kiri munsi neza ya wa mucanga bakuyeho rero kuko basanze ari asabumani we baraje gushaka yaratwikiriwe n'umucanga hasi bagifungo rero babonyemo skeleton z'abantu bigaragara ko bari basanzwe bayitwaye hanyuma nyuma yo kwinjira mu cyuma no muri cyo kirimo moteri yayo byaje kurangira babonye cyo gikoresho gifasha moteri gukora neza neza nka kimwe neza bari bakeneye muri submarine yabo ubwo nta gutindikanya rero bahise bayifata hanyuma nyuma gato ya mu gifreezer yari imariba neza niba nta bindi bikoresho bakeneye muri submarine byaje kurangira avumbuye zahabu baje bashaka bityo ahita anafatamo zahabu imwe ayijyana na cya gikoresho cyo kiguma gufasha moteri nta byo kwakura uruhushya Robinson ariko nubwo byagenze gushya n'undi Robinson yarabimenye kubera ko barimo bakurura cya cyuma yumvise yo kubiremereye ataba ari cya gikoresho cyonyine byanze bikunze harimo n'ibindi bintu bongiyeho Daniel wari uri gushidikanya yuko submarine yabo itashobora gukurura ibintu biremereye gutya yasabye Robinson yuko zimwe muri za zahabu n'undi bazazisiga ariko Robinson we akomeza gutsimbara yuko zahabu zose zigomba gutwarwa ndetse na cya cyuma gifashe moteri kikifashishwa neza nk'uko aba yabipanze biro biza gutuma Peter abiringaniramo kuko biza kurangira akanagiye mu kintu cy'icyobo kiba hasi nyuma y'uko yaragiye gufata ikintu cy'icyuma cyari gifashe zahabu kugira ngo zitagwa ubwo ngo baragiye nyuma rero zahabu zamaze kugera muri submarine hanyuma batangira kuburana ku nzino zahabu zazamurwa hejuru Daniel rero we yashaka yuko zino zahabu zizamurwa hejuru kubera ko urugendo rwo gusubira hamwe baraturutse kuri ze fast port bari muri risk nyinshi ariko abandi ntabwo bikize babyemera kubera ko bavuze yuko n'ubundi baramutse batungute bashobora gusanga batezwe n'amato y'Uburusi yashinzwe gucunga umutekano mu mazi hafi ya bose rero bari bibije no gukora ikintu kirimo risk nyinshi cyo kwata submarine bundi bushyashya hanyuma bagahita bavaho ngaho mu mazi y'Uburusiya bakerekeza ahandi amaze kubona rero yuko atsinzwe Daniel satumira Robinson kugira ngo bajye kuganira mu buryo bw'ibanga ariyo Daniel nibwo yise ahishurira yuko iki gihe cyose n'ubundi umuntu wari umutera inkunga urugendo rwabo ari kubwira Robinson kandi n'umudari ya kampani ya Agora u kampani ngariba yarapanze ibintu byose harimo n'ambusha bagomba kubakurira bakabakazino zahabu bakizamuka Robinson yako kanya kivugana n'ubwo yise abyemera ariko Daniel amuhishurira buri kantu kose ahiri ku itariki n'ahantu bagombaga guhagurukira n'ahantu barahuye na Carston handi muri cafe ko byose barabari nk'abakinyi b'ikina mico bari bishyuwe na ya company nkuko nare wisi abarishyuye kugira ngo yigire nk'umushoramari ugiye kubatera inkunga muri urugendo ndetse uyu Daniel ngo ntago abari secretary mu by'ukuri wari wisi ahubwo nabo bari umukozi wa Agora ha Robinson rero kigiye bintu byaramutungwe ndetse binamutera ubwoba hanyuma kukanya ahita akingira na Daniel muri cya cyumba kubera ukuntu numvaga ameze nk'umuntu uri kwicira urubanza cyane cyane kubera ukuntu Blackie na Peter biba bigaragara yuko bapfuye nta n'ikintu mu by'ukuri bapfiriye cya nyacyo Robinson rero asohoka azabibwira abagize groupe bose ndetse bose umujinyi utubica ku buryo bahita batangira gushaka kwica Daniel ariko Robinson n'ubundi arabakaroma babwiye yuko kwica Daniel nta kintu kimwe byahindura Robinson rero utarashaka gufatwa cyangwa ngo urugendo rwe rwose ruba rwarabaye nk'ubusa ahita yimeza yuko ino submarine abagiye kwirikiza mu nyanja yo muri Turikiya aho ari patrouille z'Abarusiya na ya kampani ya Agora badashobora kuzabasha kugera ndetse ibi bintu nk'uko byumvikana koko babi muri risk nyinshi kubera ko na Morozov ahita ababwira yuko urugendo rwaba ari danje cyane kubera ukuntu babazambuka mu nyanja irimo ibintu by'ibibuye n'ibintu by'ibyobo bigenda bitagaragara gusa kubera ko n'ubundi nta yandi mahitamo bari bafite bose barangiye bemeranije ubwambere rero barabanza bagashyira cya cyuma kigomba gufasha moteri aho kigomba kujya hanyuma abandi bose bagatangira kubara zazaho babazanye kubyo nyuma na Daniel ahamagara kugira ngo azafashe Fraser gusa ibi ngibi bari amakosa kubera ko nyuma yuko ahuye na Fraser Daniel yatangiye kumushyiramo ibintu by'amagambo amusaba yuko bica Zaitsev nyuma yuko rero imyiteguro yose irangiye submarine yarakijwe hanyuma Zaitsev ahabwa inshingano zo kugira ngo agende akontrola neza cya cyuma gifasha moteri yuko kimeze neza ndetse ubwa mbere kicyaka rwose kibanza no gufata akantu k'umuriro uburyo submarine yose yizunguza ariko Robinson biza kurangira abashije kugistabiliza akagishyira neza ku murongo kuko yahise kimanura hasi noneho muri metero 60 mu mazi byongera bimera neza ndetse submarine yabo yakomeje kugenda neza nta kibazo ifite kugeza igihe baba aje kumenya yuko hari ikintu kikibuye baba bishobora kugonga imbere Robinson rero akanyisa basaba yuko submarine bihagarika hanyuma abari muri biha submarine bose bagakora ibishoboka byose kugira ngo bakwepe ndetse bose bakoreyemo kuko
submarine kuko amahirwe yaje guhagarara mbere yuko yagonga cya kintu. Isabane rero iba yinshi mu mazi arimo ikintu cy'ikijima cyane, abahitamo bifite nabiri. Aya mbere abari gukata bagasubira inyuma cyangwa se bakinjira mu kantu kakinje ariko kaba gafite umwanya muto cyane ushobora gutuma submarine yabigonga. Gusa iyo bagacamo bari kubasha kugerayo mu gihe cy'isahimu. Ubwo Robinson yahise ahitamo yuko baca muri kakenge kaba gafite umwanya mutoya kubera ko yari yizeye yuko baba ari bubashe kugenda babwira ahantu hari ibintu by'ibiguye bakagenda babikwepa. Gusa ibintu Fraser ntabwo yimushimisha kubera ukuntu Robinson abashyize ubuzima bw'abantu bose bari muri rino submarine mu kangaratete. Ariko Robinson ntabwo yari abyitayeho ibyo Fraser yari kuvuga, hanyuma ahita anategeka abagize ya grupu yose gusubira mu byo bari basanzwe barimo. Ariko ubwo niko kadani gakomeza gushyiramo amatwara Fraser kugira ngo yice Zaitsev, ndetse ubwa mbere Fraser aba yabyanze. Ariko nyuma yuko bahuye n'ibibazo babarimo bambuka neza muri ka kenge gatoya, byarangiye ahise ahindura ibitekerezo ahita yiyemeza gukora ibyo Daniel amubwiye. Nabi rwose ngo ahita yemeranya n'icyemezo cyo kuzamuka hejuru bakajya ku nkombe aho kugira ngo bakomeze gukorana n'ibitekerezo Robinson ari kubabwira byo kujya mu mazi yo muri Turikiya. Ubwo rero yahise ahamagara Zaitsev amubeshye yuko ngo hari ubufasha bari gushaka ku mwaka habari. Gusa cyiza yamukubise ikintu cy'igisupana kinini ku mutwe ku buryo Zaitsev byahise birangira ahasize ubuzima. Nyuma y'ibyo rero Fraser yakurikiye Daniel kugira ngo bajye gutanga amakuru y'urupfu rwa Zaitsev, ndetse bo babeshye yuko ngo Zaitsev aba yishwe ngo no kuba yagonze ikintu ahanutse by'impanuka. Ariko n'ubundi abantu ntabwo babyizera kubera ko babona uturaso nk'uri twatarukiye mu maso ya Fraser no ku myenda ye. Hanyuma Daniel nawe akomeza gusaba Robinson yuko bazamura submarine hejuru ku nkombe. Bari muri ibi rero nibwo ikintu kibi cyabaye. Fraser yarimo yibaza impamvu submarine yabo irushaho kugira umuvuduko mwinshi ariko bakaba batari kujyana n'undi aho bari bari kwerekeza. Kumbe burya ibirimo imanuka ahubwo ijya mu kintu cy'icyobo n'undi, ndetse ibatangiye iyo kugonga ibintu by'ibibuye. Bakibyumva rero abantu bose harimo na Robinson bahita bajya mu cyumba kirimo moteri kubera ko bari bumvise hari amazi atangiye gutobora yinjiramo. Baragiye rero babasha gupfuka ahantu amazi arimo yinjirira, ariko muri ako kanya undi mwobo munini uhita utoboka aho amazi menshi afite imbaraga ahita akubita ka tobin kahita kikubita hasi akanahwira. Robinson rero na Morozov ako kanya bahita batwara tobin mu gihe abandi basigara aho ngaho barimo bafunga wa mwingi wundi munini. Kubwo ibyago rero kakenye kakomeje gucaho amazi menshi, hanyuma Daniel akimara kubona yuko nta mahirwe yo kubaho ahitamo gusiga bagenzi muri ako kumba ahita bafungira mu cya cyumba cya moteri. Hanyuma n'abari basigayemo bakimara kubona ko nta kindi kintu ashobora gukora baregomba gutegereza bakarohama nyine amazi akuzura. Ndetse rwose adashize umwanya munini amazi yarazamutse akora ku gatara ku buryo habayeho na siriku yabo guturika. Daniel rero akumba yarimo akimara kubona yuko n'ubundi umuryango udashobora gufunga amazi neza, ese yirukankira mu kandi kumba ariko ari kugafunga umukandara wafashwemo atabishakaga. Bityo rero yatangiye gusaba Morozov ngo azamufashe, ariko undi nawe aranga kubera ko yari abizi neza ko Daniel nawe hamaze kugambanira bagenzi be akabasiga muri cya cyumba cya moteri. Ndetse maginga ya hayasigaye Robinson na Morozov na Tobin bonyine. Akimara kubona rero ko bagenzi bose bazanye bamaze gupfa, Robinson yahise afata ya majaketi atuma umuntu ataroha amahano ye yatsimbye. Ariko bihuriranye yasanze harimo atatu yonyine. Morozov rero byanamurakaye cyane kubera ko kubona ko kapiteni wabo yari yarabatsimbye za life jacket byaramubabaje, ariko abe no kwicira urubanza kubera ukuntu bashuti be bose bazananye aba basize hasi mu kumba ka moteri ngo baruhamiremo. Gusa byaka kanya nta mwanya wo gutekereza aho bafite bagomba kwakitinga vuba. Morozov na Tobin ntibahise bambara life jacket mu gihe Robinson yababwiye ko ngo aribuze kubakurikira akingwa mu kandi karyango abantu basohokeramo habaye ibibazo kugira ngo abanze atunganye submarine ibintu bigende neza. Tobin rero yashakaga no kuzamukana Zahabu muri ya life jacket yari afite ya Robinson, arayimubuza amubwiye yuko bishobora gutuma atazamuka agera hejuru ahubwo akaruhamiramo hagati. Uko ari babiri bambaye life jacket bahise bakomeza bajya mu muryango usohoka muri submarine, hanyuma Robinson ahita bazamura hejuru ku mazi neza bararirimba. Hanyuma bakimara kugera hejuru rero Tobin yari yishimye kongera kubona akazuba nyuma y'igihe kinini, ariko Morozov we yahise amusaba ngo babanze bategereze Robinson. Gusa ku bw'amahirwe make Morozov yarabizi neza yuko Robinson yababeshye nta karyango ko gusohokeramo igihe habaye ibibazo, ahubwo Robinson aba yahisemo kwitangira bagenzi be ngo asigare muri submarine aruhame, cyane ko n'undi life jacket zari eshatu zonyine kandi imwe igomba kuzamura Zahabu. Undi rero Tobin ntabwo yabyizeraga cyane cyane yemera abonye life jacket izamutse uruhande rwabo agiye kureba zika ari Robinson, yatunguwe no gusanga ari za Zahabu zose bavumbuye zirimo ayo n'agafoto k'umuryango wa Robinson. Ari nko kumwifuriza ngo azabashe kugubwa neza n'ibyo faranga aho basigiye. Yeah, agafime kacu kwimuse nanga karangirize ukabashimishije. Iyi ni the focus, until next time, peace.